umukobwa ukuvuga intambara ariko abo nita abasosoro bo barebaga kure barebaga l'exemplification iyo chute ya pouvoir ishobora kugira muri ako karere en même temps de l'autre côté Mobutu ararwaye pouvoir itangiye kuba afibi batangira gutekereza ukuntu bashobora kumurama icyo gihe rero muzi ko intambara amaze imikino imyaka imwe mu ntambara ni amafaranga menshi pepe nyinshi cyane bisaba nanone beaucoup d'efforts kugira ngo si muri kariya karere ni urebye n'ingabo FPR yari ifite ntabwo yashobora kurwana nanone indi myaka ibiri ariko ntabwo yashobora gutsinda ingabo za Habyarimana kuko yaba ari muri za election cyangwa se mu kurwana bisanzwe icyo gihe cyabaye rero ibi nabyo ntabwo nabihamya ntabwo nabihamya se ni ibintu nanarize nkora intambara yatangiye gukuta she in solution finale gufata solution finale rero ntabwo ari gushyiraho resolution democratique ntabwo ari gushyiraho amatora kuko amatora ntabwo mwayatsinda ntabwo ntabwo intambara nayo isanzwe mwayitsinda donc il fallait gutuba solution finale kugira ngo bareduce les coûts njya mu ntambara uzi ko intambara irahenda cyane kandi nta murebere n'umwe muri afurika ushobora kuvuga ikintu ashobora ubwewe gushyigikira intambara muri kariya karere ko zemfika abasirikare zikemfika amafaranga zikemfika n'intwaro zikemfika na lobbying nyinshi cyane kuba tugomba kujisitifiya ko z'intambara yawe karebeliyon karanga ka FPR muri kariya karere imyaka kari kamaze ine kari kurwana c'est trop cher il fallait trouver une solution le plus rapidement possible kugira ngo ibintu bibe accéléré abantu bagere ku butegetsi bidatinze donc muri make byabaye mwarabibonye indege yarahanutse ihanuka muri za condition très difficile ihanuka bari muri za négociation ihanuka abaturage batumvikana ibintu bitateguwe ariko biprecipita chute ya Habyarimana chute yabaye fanza indege bayihanuka